suti mukundwa ukurikiye ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje ubuntu n'amahoro biva ku mwana wa twese nawe ku mwami Yesu christophe bibane nawe ngo uhaye ikaze mu rugendo rw'amateka y'itorero ry'abadivatisite Umunsi wa karindwi amateka aranze iri torero kuva ryashingwa kugeza uyu munsi ndetse no mu gihe kizaza tugeze ku cyigisho cya makumyabiri na gatandatu nawe ingingo y'umunsi yo iravuga ngo igihe cyo gutatana umugabane wa kabiri turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe n'amatayeho mu gice cya makumyabiri na gatandatu umurongo wa mirongo itatu n'umwe handitse ngo maze yesu arababwira ati mwebwe mwese iri joro ibyange birabahemuza kuko byanditswe ngo nzakubita umwungeri umukumbi w'intama usandare niba hari ikintu wuriye mu mirere yatinyaga kurenza ibindi byose ni ugukabya mu gushyigikira ikintu cyangwa se ubwaka muvooma ye yari yaragiye yirinda kiriya kintu kugeza mu kwezi kwa cumi mu cyamagana na mirongo ine na kane ariko ubwo byari bigeze mu kwezi kwa gatatu mu cyamagana na mirongo ine na kane umwuka wo gukabya cyangwa se w'ubwaka no gushaka kwireherezaho abantu wari utangiye kuzamuka mu bice bimwe by'abanyamwuka bo muri iriya muvooma ya mirilite ubwo byari bigeze mu kwezi kwa kane mu cyamagana na mirongo ine na gatanu yari ahangayikishijwe n'ukuntu ubwaka bwarimo bwiyongera cyane muri kuriya kwezi yandikiye undi mu bo bafatanyaga ubuyobozi bwa muvoma yabo witwaga Joshua himusi amubwira ati iki ni igihe kidasanzwe ntatekerezaga ko twageramo hariho ubusobanuro bw'ibyanditswe byera buteye impungenge buri kugenda buzanwa n'abigisha bashya bitwa ko bazanye umucyo mushya bari kugenda bakwiza imirasire y'uwo mucyo wabo mu byerekezo byose bamwe muri bo n'inyenyeri zirirwa zizerera abandi barimo baratangaza umucyo ugitangira kurasa ndambiwe n’irihindagurika ridashira ariko mwene data nkunda dukwiye kwiga kugira kwihangana niba kirisito aje muri iki gihembwe ntabwo bizadusaba kwihangana igihe kirekire ariko niba ataje naramukataje tuzakina kwihangana birenze niteguye ibibi birushijeho ariko kandi niringiye kuzabona ibyiza birushijeho ikibabaje kuri mirere igihe cyakomeje guhita ni uko we n'abayoboke be babona ibinyuranye n'ibyiza bari bategereje amezi cumi n'umunani nyuma yaho mirere wari ufite ubuzima butameze neza yaje kwandika ati ntabwo ndashira uburibwe nkomeje kubuzwa amahoro no kugira uburibwe mu mutwe uburibwe mu menyo kugira uburibwe mu magufwa no gushinguka mutima kuva igihe mwagendaga ariko icyintera uburibwe kurusha ibindi byose niyo ntekereje benshi mu bantu bigeze kuba bene data nkunda dore kuva twanyura mu bihe byo gucika intege bakaba barayobotse ubwaka bw'uburyo bunyuranye bakaba barataye amahame y'ibanze ariyo kuzaboneka ko ubwiza bw'imana ikomeye n'umukiza wacu yesu kirisito ntabwo ari we wenyine wari uri mu rujijo ndetse wari uhangayikishijwe no guta umurongo ko ari mu banyamwuka mu cya magana inani na mirongo ine na gatanu uriya witwaga joshua himmuzi twavuzeho nawe mu kwezi kwa gatanu yaranditse ati inkubiri y'ukwezi kwa karindwi yatumye habaho gushayisha mu buyobe yavugaga ukwezi kwa karindwi igihe bari bategereje kugaruka kwa yesu maze ntaze ikibazo gikomeye abamiririti bose bari bafite mu ntangiriro z'icya magana inani na mirongo ine na gatanu cyari ikibazo cyo gukomeza kuba abo bari basanzwe ari bo uko niko byagenze no kubigishwa ba yesu ubwo yafatwaga ntabwo babashije gukomeza kuba abo bari bo ahubwo bakwiriye imishwaro barasangara cyangwa se baranyanyagira nkuko rirasoma ry'umunsi ritubwira ntabwo byoroshye gukomeza kuba uwo usanzwe uri we mu gihe ibintu byahindutse ukaba uri mu bihe by'akaga bijya bivugwa ko udashobora kumenya uwo muntu ari we mu gihe nta mpinduka zabayeho mu buzima bwe zaba nziza cyangwa se zaba mbi iyo habayeho impinduka mu buzima bw'umuntu yenda akagira ibibazo ni ukuvuga igihe yagize impinduka mbi agatakaza akazi cyangwa se akagwa mu gihombo cyangwa se yenda hakagira nk'ikintu kimurakaza nibwo ubasha kumenya neza uwo uwo muntu ari we kubera uburyo yitwara muri ibyo bibazo naho ubundi mu bihe byiza bisanzwe abantu bakunze kugaragaza ko ari indahemuka bakunze kwigaragaza neza bagaragaza uruhande rwiza bakagaragaza ko ari abantu beza abantu bashikamye mu byo bizera Isengesho ryacu rya buri munsi rikwiriye kuba iryo gusaba Imana ngo idufashe ngo tujye tugumisha ibirenge byombi ku butaka ndetse n'ibitekerezo byacu bikomeze kumera neza by'umwihariko mu bihe by'akaga kandi nka miremire igihe tugeze mu bihe nk'ibyo dukwiye guhora twiringiye kuzabona icyiza kiruta ibindi ariko kandi tukaba tuniteguye no kuzahura n'ikibi kiruta ibindi imana yacu rero idufashe ngo tujye duhorana isengesho mu mitima yacu biracyaza ni ahangaha dusubikiye uyu munsi tuzasubukura ejo tureba umugabane wa gatatu w'iriya ngingo yo gutatana ahasigaye imana yanjye ibane nawe kandi umugisha, Nisinar de Aesu. Amém.